Ha, izamute sivyo byagoranye. Ese Niyori ukomeje gushihura umwana w'abandi kuriya. Ese Niyori azajya mwijuru. Ese amuhaje urukundo yabiki. So guys, nonje kuhikaza no kuri venke imba. Kai nawe ni buru mukunzi w'ibikorwa byanjye. Muhayikaze. Kai ni buru koze subscribe ndagukunda cyane. Kai nawe ni butarakora subscribe, nawe ngoshishikaza kugira ngo bayakora subscribe ubundi tugendane no zindi bende sense so sa filme yacu ibanga. Kandi niba ukundi banga ndetse ukabona kunda ukuntu episode iba yaranze. Ndetse ukabona tegereje izindi episode uje uza hano tube twiganira kuzindi episodes zirasohoka cyangwa se kuzindi episodes zasije. So guys, mutesi we byakomeze kugorana. Ese mutesi urukunda zarukura he? Ese mutesi azakomeza kunde Niyori atamukunda? Ese nyambo we kubona akundana n'umusore bakomeje kurwanira? Ese nyambo niyahava nabizira bakana zana muroga? Ese nyambo wamugiriye nama yo kureka Niyori cyangwa se yo gukomeza urukundo rwe? Ese Niyori we wamugiriye nama yo gukomezanya na nyambo cyangwa se akareba umwe muri dete cyangwa se mutoni uwo yakundana nawe? Ese Niyori mubona we atari mu mazabira? Niyori mubona we atenda gupfa kubera nyambo? Ese Niyori aho kugira ngo arinde yapfa ntiyareka nyambo agakundana n'abandi bamukunda? So guys, rero nawe niba uri umukunzi w'ibanga ndetse ukabona nakoze na subscribe no kuri Venke Empire, kandi ukaba waranifuje kugira ngo tube twagendana mu zindi bende sense zose ndetse n'ibikorwa byose mba ndi gukora umunsi ku munsi, ndagushimira wese muneza. Kandi murabizi ko mbagezaho utuntu k'ubwenge, kandi murabizi ko njyewe ntajya mbabihiriza muri bende sense ariyo yose ibageraho. Nyambo atangiye kurakarira Niyori. Ese nyambo aremerana gukorana n'umuntu uhora acuditse n'utundi rukobwa, cyangwa se nyambo nawe aracize nzira? So guys, murabona ko Niyori yatangiye kutubera ikirumbo. Nubwo atangiye gukatira abandi bakobwa bose, ariko turabizi ko abari kubakatira atabakatiye. Kandi turabizi ko Niyori nubwo abari kuvuga nakunda mutoni, filime yacu nimba uyikurikirana humura bizarangira Niyori hari ibyakoze. So guys, rero ako nakabanga nari nkwibiye kuri filime yacu ibanga. Kandi nawe nimba ukurikirana filime yacu ibanga, tegereza wihanganye, igihe kiracyahari. Kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube tubagezeho bende sense zarezo zose waba wifuza ko tukugezaho. Kandi murabizi ko ibikorwa byacu tuba turi gukora ari mwe tuba turi gukorera. Kandi niba ukunda ibanga ndetse ukabona ukunda ibikorwa byanjye, ndagushimira wahisemo neza. So guys, rero ku muntu wakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ni umuntu w'intwari yahisemo neza. Ndetse n'umuntu utarakora subscribe hano kuri Venke Empire, ndagumushishikariza kugira ngo abe yakora subscribe ubundi tugenda mu zindi bende sense zarezo zose yaba yifuza ko twamukorera. Ndetse niba hari amakuru waba wifuza kugira ngo ube wamenya ku mukinnyi wari wese ukina muri filime yacu ibanga yihariye, nzayakugezaho uko byifuza. Upfa kuba warateye comment hasi aho ubundi ukambwira ngo nshaka uyu mukinnyi kumungezaho ibikorwa byakora umunsi ku munsi ndetse n'ibyo bahugiyemo mu buzima busanzwe. So guys, nagutsindiye, kongere duhure kuri indi episode ikurikira. Kandi ndagushimira wese muneza ko warakoze subscribe no kuri Venke Empire, uri umuntu w'intwari.